ndabasuhuza cyane bavandimwe. Kizito Mihigo yari agifite icyizere ngo ara ku mugaragaro byayinaniye kuyobora igihugu RPF byayinaniye burundu. Kizito wagize neza gukomeza kuducengeza mu icyizere ku rugamba rwo kwibohora rutarwanwa n'imbunda gusa, dore tururiho nta munda dufite kandi nyamara ndabona rugeze kure. Cyakora RPF yo cya cyizere cyayo kiraje amasinde. Banyarwanda kazi, ndabona mwitabiriye rwose iki kiganiro nyuma y'ibyabaye byose muri iyi minsi twacecetseho gato y'amasaha atari makeya kugira ngo dusuzume neza ibiri kuba, ariko nkuko twaraye tubibasezeranije dore isaha irageze none tuje kubaganiriza. Kubera ko ndi mu rugendo nkaba ntaraho nari nsanzwe mbaganiriza, nizere ko amajwi muyumva neza. Nkeneye rwose ko arumva ikinyimenyetso ko amajwi ari gutambuka neza. Niba ari gutambuka neza rero ndakomeza rwose kubaganiriza kandi biranshimishije kongera kubabona. Ngasuhuza inshuti zanjye, ngasuhuza aba bahari bahangayitse kandi ni benshi, abanyarwanda benshi barahangayitse kubera iyi nduru ikomeje kuvuga. Akaba ari nayo mpamvu rwose ntangira ikiganiro ngira nti iyi nduru igomba guhagarara, igihe kirageze ngo iyi nduru ihagarare. Abaturage bakomeje kubunza imitima, bakomeje hari abadasinzira bibaza kuba ibintu bizarangira, uko izi inkuru zizarangira. Ndatekereza ko izi nkuru zigomba guhagarara rwose bidatinze. Izi nkuru za Paul Kagame n'urupfu rwe zigomba guhagarara, ibintu bigasobanuka. Muri iki kiganiro rero ndababaganiza ku ngingo nk'eshatu nk'uko nabivuze. Ariko se muri kunyumva neza bavandi, muri kunyumva neza nta kibazo? Ntawamba akamenyetsora, ndabonamo ba Rine, ndabonamo ba Jokeri, ndabonamo ba John. Safe, ntawamba ikimenyetso mukambwira ko rwose muri kunyumva neza? Aho biri gukora neza ko mbona nta usubiza? Reka mbyizere ko muri bunsubize muri comment. Ingingo ya mbere rero ni nuko ejo mwabonye filime batwereka filime igaragaza umuntu wenda gusa na Paul Kagame. Ibyo yavuze mwarabyumvise. Iyo filime ikaba yari igamije ibintu bitari bice, ariko icya mbere no kutubwira ko Paul Kagame atapfuye nkuko tumaze iminsi tubyemeza ko akiriho. Ariko mu byukuri impamvu yayo nyampamvu turaza kuyigarukaho, no kubwira abakomeje kuvuga ko uwo perezida atakibaho ngo baceceke ahubundi batazisanga i Kigali nka Paul Rusesa bagina. Ngira ngo ibyo byaravuzwe mwarabyumvise. Sinzi niba hari indi message mwakuyemo, ngira ngo iriya filime nicyo yari igamije kuvuga. Reka nongere rero mbabwire mpagaze ku maguru yombi. Ngira amaguru yanjye arakora, ntabwo ari nka yandi twabonye ameze nk'ibiti cyangwa nk'ibyuma bya wawundi. Reka nongere mbabwire muri make ibyo nababwiye. Paul Kagame yararwaye, ararwara, araremba. Agira Londres yahageze ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu. Bananirwa kumuvura, bamwohereza muri Israheli mu bitaro bya Haifa, mu mujyi wa Haifa. Muri ibyo bitaro basanga umuntu ubwonko bwarashiririye, bavuga ko atazongera, badashobora kumuvura. Bamushyira mu byuma bategereje ko uwo muntu umuryango we wakwemeza ko babimucomoramo, no kuvuga bikaba birarangiye. Reka mbabwire icyo tutari twarabwiye nuko nibyo byuma babimucomoyemo. Ni ukuvuga ngo ibya Paul Kagame byararangiye. Nuko bimeze, niko bihagaze. Iyo nkuru iraremereye ku gatsiko kari kwigarura ubutegetsi mu Rwanda. Iyo nkuru iraremereye cyane, ntibazi uko ari bubigenze kuko batarabona uko bamusimbuza bakwepya amategeko y'igihugu. Ntibarabona uko bamusimbuza ngo bakomeze ubutegetsi nk'uko babwifuza, bakomeze batuyoboresha igitugu, bica abantu, bice ba Kizito, batugaraguza agati uko bishakiye, batwambura ibyacu, batwambura imitungo, badusenyera amazu. Ntabwo barabasha kubona uko ubutegetsi babugenza ngo bugume butyo. Niyo mpamvu bakomeje kudusaba ko twakwemera kuyoborwa n'umurambo wa Paul Kagame. Paul Kagame yarapfuye, banyarwanda kazi mu nyumva. Filime batweretse ejo mwese mwayitegereje, bamwe ba intore z'intoragura mayugi zaciye ibiti n'amabuye zitukana ngo zidufunzwe umunwa. Ibyitekinika byo barabimenyereye, mwabonye amashusho yacu batangiye gutekinika. Hari ahantu nanjye nibonye numva biransekeje, ndi inyuma izano bari banjometse inyuma y'urukuta ahantu. Itekinika nyine bari kwerekana ko babishoboye, nibyo nyine bari kutwereka by'amafilime ngo Paul Kagame yaje. Twakomeje kuganira n'abatekinisiye rero, ariko uretse ko nta na tekiniki bisaba kugira ngo ubone ko iri ari filime batweretse. Filime bishaka kuvuga iki? Hari abantu banyuzwe manuma ngo uziko ngo avuze ngo ibigezweho, ngo avuze ngo bya Paul Rusesa bagenda, ngo akaba niyamye Padiri, ngo ubwo se n'umva ngo adahari. Mutandukanye amafoto, mutandukanye n'ijwi, n'ibintu biri bitandukanye. Muri iki gihe gukina filime rwose, ndababwira ngo dushatse gukina
filime y'umubyeyi Habyarimana Juvenal twamugarura tukamubwira dutukire Kagame ku mukecuru ariko banza atabyemera tumubwiye ngo mutuke wenda yagenza makeya ariko yavuga akavuga ibigezweho kuko ari filime nyine ubumenyi tugezeho muri iki gihe computer rwose ishobora gukora ibintu bikomeye igakora filime nyine igakora sinema nka za filime zose tureba kera mukuru wanje yigeze twari tukiri bato yatwiga muri primaire noneho mukuru wanje za gucika iwacu ajya imushaka ku muntu bitaga kwa Frere Fayi ajya kureba yo ibyo yarebye yo noneho yari yatorotse iwacu aza kuza ninjoro turamukingurira turarya twararanaga mu cyumba noneho atangira tubwira ibyo yabonye rero aratubwira ati nari nagiye kureba filime ntabwo twari tuzi icyo bivuga filime rwose ati ariko muzi ibintu nabonye ati yo filime ti nabantu bavugiraga mu kantu kameze nka box nka gasanduku ati ariko bavugaga ururimi ku buryo wabumva bavugaga igifaransa nuko yavuga ngo ni igifaransa ngo bavugaga igifaransa ku buryo uramutse ukizi wakumva ibyo bavuze kinyamara bari mu gasanduku kangana gutya turumirwa twicara gutya bavugaga ururimi umuntu yakumva muri ako gasanduku ati atahubwo habaye n'ikindi gikomeye ati barashe umuntu arapfa amaraso arava aranapfa muri ako gasanduku barashe umuntu arapfa kurasa ntitwari tuzi neza icyo bisobanura ariko twumva ko yapfuye tutubwo se ubwo nawe wamubonye wapfuye namwiboneye n'amaso yanjye yapfuye rwose yapfuye ati ndetse haje n'abapolisi gukora ngiyete bafata n'abantu tuti ubwo se wowe ntago bagufashe ati ntago bamfashe ariko abapolisi baje rwose byari byo neza ntago twongeye gusinzira turi kwibaza ukuntu abo bantu bapfuye ukuntu abapolisi bafashe umuntu ariko tubwira mukuru wacu ubwo nawe baraza kukureba mu gitondo byanze bikunze niba wari uhari kandi abapolisi bakaba baje bura nawe baraza kugufata mwabyumvise nicyo giye twari turimo filime twayitiranyaga n'ukuri tukumva ibintu biri gukomerana mukuru wacu warebye iyo filime akabona umuntu apfa abanyarwanda benshi naho babagaruye barabereka filime nk'iyo bakavuga igira ngo n'ukuri bari kubona Paul Kagame nta uhari Paul Kagame byararangiye ibindi bari kubatekinikira baba rore bazabidusobanura igihe kizaza simba beshya ibindi bari gutekinika na manyanga ni guverinoma yabo nyine ni guverinoma y'abatekinitsi ibyo turabizi nakomeje kuganira n'abantu twabonye ibimenyetso abashaka ibimenyetso birenga nka 80 byerekana kwira filime ari itekinika mbibabwiye sinabirondora ibimenyetso byerekana ko iyo filime batwerekaga ari itekinika reka mbahemo bimwe muri byo hari umuntu watangiye ati ariko natwe twabibonye bagitangira abantu baterefonaga ababazaga ibibazo ba telefone cyane cyane abandi bitwaga abanyamakuru but iyo nimero ya telefone ko ntayo batubwiye mu itangazo bari yabo bayikuye ko twabonye abantu bahamagara kandi twebwe batubwira ngo tuzaze mu kiganiro ngo dutange ibibazo nta nimero ya telefone bigeze batanga abantu bazabaga abo ba telefonaga iyo nimero bo bayibwiwe n'iki ko ntayo bari batubwiye icya kabiri bati mu byukuri mu gutanga bya bibazo habanje habaza abavuga icyongereza gusa kirangiye babona kuvuga ikinyarwanda iyo ordre yakozwe nande yikoze ninde wabwiye abahamagaraga ko hagomba kubanza abicyongereza cyarangira bakakurikiza ikinyarwanda mwabyumvise nuko bakora ibintu byari biteguye kare ni ibintu byari byapanzwe bityo byari bitekinitse bityo nyuma yaho filime irangiye baje kuyikuraho baza kuyikuraho bajya kuyikongera kuyitekinika kuko abantu bari batangiye kuvuga ibitagenda ariko mugende murebe wenda byanahindutse hagataho ngaho filime ya mbere yabanje yari amasaha abiri yamaraga amasaha abiri n'iminota 18 iyo ngiyo baje no kuyisiba nyine barongera baratekinika filime iri kuri RBA iminota na amasaha abiri n'iminota 13 itanu ivuyeho kwa Paul Kagame kuri channel yiwe mugende murayiba murasangaho filime imara iminota amasaha abiri n'iminota 5 iyo ni filime imwe cyangwa bimeze gute ubwo ngubwo umwe guko mubyumva ndakomeza harabavuze ngo harya bavugaga ikibazo turi buze kugarukaho ngo cyabamwifuriza urupfu barore ya mushishikaza ngo nagira icyo avuga ku mupadiri uko byagenze bicikamo babikuramo babisubizamo nabyo ubwo mwabibonye cyo singitindaho kubera ko kindeba mu mashusho abandi bakomeje kubivuga mbese kubisubiramo ariko no kugira mu birebe ko Kagame n'abanyamakuru be babiri hari n'uwa gatatu wa wundi wasobanuriraga ibiragi byagaragaraga ko batari hamwe umwe yari yibereye mu nzu ya etaje ahantu mu mujyi utamenya ari hehe kandi yasobanurira ibiragi atari kumwe n'abari kuvuga we yabyumva ataho ngaho ari yari ari ahandi kure ndetse byagaragaraga ko Kagame nubwo bashagerageje kutwereka ko yari kumwe uwitwaga Kagame nicyo mvuga uwitwaga Kagame wakinaga role ya Kagame nubwo bavuga ko bari kumwe mu cyumba
ariko bigeze kumubaza ikibazo ntiyumva atumvise aravuga ngo where I am ngo ndikumva za echoes ngo nimusubiremo ntago ndikubyumva ngo ngiye wahondi kandi yabwiraga abari abanyamakuru babarore bitwaga ko bari kumwe nawe ngo ahondi ngo ntabwo ngo ndikubumva neza ngo hari za echo hari urusaku ni bari kumwe noneho se akaba ari kubabaza iki kandi birakomeza cyane birakomeza uko babarore byagaragara ku filime yakozwe nijoro bari bari ahantu hari urumuri bacaniwe n'amatara ntagara amatara ya studio byagaragara ko filime bayikoze mu gicuku bamwe bari mu mwijima hari n'igihe witwaga president bamushyiraga mu mwijima ku buryo bugaragara ariko hari ikintu cyatangaje abantu gusa yuri live uri indirect nkuko ndi indirect background yawe ntihinduka bira biti kiragi gitese kiraza kwimuka mubone inyuma ibi bintu muri jardin ndimo se muratekereza ko biza kwimuka we twamubonye inyuma hari urukuta ari wenyine inyuma hari urukuta turongera tumubona inyuma hari ibiyo ibyo ngicyo ni kintu gitakigaragara muze kukireba uwo muntu yari ahantu hamwe yari kwihindura kirika niba kuko wa muganda ari umuzimu noneho umuzimu ukagira gutya ari inyuma hakaza ibiti mu kandi kanya hakaza urukuta byo cyakora cyaba ari ikimenyetso ari umuzimu nabyo byashoboka icyakora byagaragara ko filime itekinitse bya hatari ntabwo yakorewe ahantu hamwe hari abantu batangajwe cyane n'ishusho uwitwa Kagame yari afite umuntu w'agasore ukenkemuye mu maso habe nakabuto mwabonye Kagame muri iminsi ya nyuma utubuto tw'umukara tumwuzuye le visage ku isura utubuto tw'umukara twuzuye ahantu hose twose twakenkemutse twiyongeye kwibonera ishusho ya Kagame kera kiri agasore agifite nk'imyaka 35 nuwo ngo batweretse ikuzimu se ikuzimu hari ukuntu bamugenje kugira ngo agaruke noneho yabaye agasore birashoboka ariko buriya birashoboka ariko ngira ngo mwese iyo shusho ya Kagame mwayibonye mutari muherutse baratekinika nabo hatari hari abavuze ibyerekeye uko yari ameze avuga ariko igihimba icyo niba mwakitondeye mwakirebye abantu bose bahita babona amaguru amaguru yarahagaze kuri dogere 90 nk'igiti amaguru atigeze abuja na gato yatigeze anyeganyega kwari tumuzi Kagame yakubita akaguru ku kandi nk'umuntu uri kuri uri areze nawe hari abagiraga ngo nimbaho bateretsaho cyangwa ibyuma ibyo ngibyo nta utabibonye nibyo abantu bazi bavuga ari amaguru afatanya na kiragi himba cyangwa hari ukundi bimeze ngira ngo ibyo ngibyo mwabibonye rwose byerekanaga ko nyine nta noneho ahubwo byasimburwaga n'amaboko yakubaganaga cyane amaboko akubagana ku buryo burenze urugero umuntu wacu turamuzi nuko asanzwe yitwara nange ndakubagana n'amaboko ubwo mwagira uko mubibona ariko byari bikabije uko byagaragara ko ari ikintu bishaka guhisha byanze bikunze uwo muntu Kagame ndi amasaha abiri yose arenga ntigeze yegamira intebe ngo yegera agira ati uretse ayo maboko yabujaga amasaha abiri hari wambwiye ati ariko se umuntu amara amasaha abiri avuga habe no kunywa amazi nabuza abanyamakuru bari bafite amazi ariko uriya uwe reka da habe no kunywa amazi habe no kuba afite ikirahuri imbere yahubwo ntago bisanzwe ntibibaho ariko abayemwe ikintu kidasanzwe gikomeye cyane ko bahagaritse ikiganiro nyuma y'iminota 37 ngo bagiye muri pause mwibuke ko ari live twarebaga ngo bagiye muri pause bakora iki iminota 10 yose hafi 11 yo kwinyurizamo publicity wahagarika umukuru w'igihugu ari kuvugana agaciro afite araho mwigizemo bibona ukajya kwinyurizamo publicity z'abafata amafaranga sinza ari hehe z'abagura amakarita yo hirya no hino uri kwishakira mbese amafaranga ngaho gaya amazi navugaga nanjye dore ngiye maze kuvuga iminota 10 gusa kandi ninge muto ya Kagame aranduta da ndushe imyaka myinshi iminota 10 ninga hano nkeneye gusoma kutuzi we n'umuhatari yamaze amasaha 2 n'iminota 10 ningahe yivugira nta kibazo ikuzimu bagomba kuba batanga imbaraga zidasanzwe ibyo bintu rero ni ibintu bidasanzwe kwicaza umukuru w'igihugu kugatebeka kameze ukundu ka feke utamenye iyo bagateruye barangiza bakamuca mu ijambo bakajya kwikorera publicite bakajya bikorera publicite kwicururiza nkaho aricyo iyo filime yari igenewe okay mumbabarire bibaho ya urugamba rwo kwibohora ni hatari haba ikindi kintu kidasanzwe rero mutigeze mubona ko umukuru w'igihugu aba ari kuvuga umunyamakuru akamuca mu ijambo akanamukosora akanamwunganira mwigeze mubona perezida Paul Kagame
avuga hakagira umuntu umuca mu ijambo umunyamakuru ngo eh ngo agakosora akamukosora akamwunganira akagira ati ibyo bintu mwigeze mubibona nuko barore yarazi ko uwo bari kumwe atari president yarari kugerageza kubigarura ngira ngo n'impamvu nyuma y'iminota 37 bahagaritse kugira ngo bajye guhindura za diskete bongere babipange bundi bushya bongere batekinike kurushaho kuko babonaga abantu batangiye kubabona mwigeze mubona president wa Republika hari umuntu umuca mu ijambo w'umunyamakuru akamuvuguruza akamwongerera akamukosora ibyo mwigeze mubibona haraho biba nyamara barore yabikoze icyo ngicyo ni ikimenyetso kidasanzwe cyabaye ko noneho wa mu president ibye bitoroshye kuri message naho umuntu yagira icyo avugaho burase yaraje kuvuga iki mwebwe aramutse ari we yaraje kuvuga iki mwebwe uko mwabibonye yakemuye iki ku bibazo by'abanyarwanda hari babandi bamubajije wa munyeshuri wamubajije hari wa wundi w'ibirayi mu byukuri biriya mwabonye bimaze iki kuba umuntu amaze amezi atandatu atagaragara yaza agasubiza muri buri buryo mwumvise ari iki ndazi ku bibazo by'abanyarwanda uriya muntu cyakora hari bamwe barije ibya Arsenal perezida amaze amezi atandatu atari mu gihugu araje bagiye kumubaza ngo ibya Arsenal ngo bihagaze bite Arsenal se yo agatsiko kageze kure kageze kure ariko bira bintu byo gukinisha umurambo wa perezida kirane cyaha cyo batazakira buretse uzareba mu byukuri ubutumwa bw'ingenzi bwarimo ko uwo mupadiri uvuga ko yapfuye azisanga mu Rwanda nka Paul Rusesabagina hari n'umugani waciwe uvuga ngo ucira mukasoro ugahitwara nyoko ariko wavuzwe n'icyo kibazo kitarabazwa sinzi uwo bavugaga rindi kuko cyaba uriya mugani waciwe mbere iby'ikibazo cy'uwo mupadiri uvuga amagambo uko Paul Kagame yabarapfuye kitaranabazwa ibyo ngibyo mwabyumvise mu byukuri iyi filime nta kindi yari imaze ngiye mfite nandi n'ubundi bamye ku ruhande rw'abandi bampamagara harabampamagaye bambwira bati wowe mukanya hagiye kunyuraho filime y'umukuru w'igihugu ze kuyitegereza neza nyuma yaho turaza kongera kuguhamagara utubwire uko wabibonye kandi koko bongeye barampamagara cyakora bampamagaye nabiyamye rwose sinsubira mu kiganiro twagiranye nubaha abantu banje tuganira bati barambaza iki niba ari umukuru w'igihugu barambaza iki ngese ari cyo nabivugaho aramutse ari umukuru w'igihugu waruhari barambaza niba nabyemeye ntabyemeye kubera iki cyakora nabwiye ko ari tekinika kandi ko turi busobanure dore nkuko nabibasezeranije ndizera ko muri kunyumva dore ngibindi kubisobanura iryo tekinika ariko sinange ngenyine abandi barisobanuye kuri radio urumuri hanyuze w'ikiganiro cyiza cyane harimo ba Reverend Pasteur wibereye Ubugande ukora mu bya fotografi ariko dusobanura turi asi Kagame nabonye niba katubeshye hariho nabandi batangaga ibimenyetso byinshi nta nubwo ndi bubitindemo cyane kuko uretse udashaka kubona abashaka kubona bose babonye ko iri tekinika bari bonye nta guhazira kurimo ubwo rero kuri ibi byerekeye umuntu yakomeza kuvuga byinshi yakomeza kuvuga ibimenyetso ndacyabifite birunze hano ariko ntabwo ari cyo kigamijwe cyo kigenzi ahubwo nagira ngo mbeye bwiriye iki ni kimenyetso kidasanzwe cyabaye kimenyetso kidasanzwe cyo ni simusiga cyabaye reka tuvuge ko wagaragaye ejo ari Paul Kagame yagarutse ba padiri bavuze impuha reka tuvuge ko ari we waruhari uyu munsi hari gahunda ikomeye cyane yitwa gutangiza umwaka w'ubucamanza iyo gahunda nkuko constitution ibiteganya itangizwa buri gihe na president wa republika niko tegeko ibiteganya itangizwa na president wa republika umwaka w'ubucamanza utangizwa na president wa republika uyu munsi rero niho bari babipanze yananijwe n'iki reka mbasomere comment y'umuntu uzi Paul Kagame gatoya mwumve kuri icyo kibazo mwumve uko bimeze wenda birabafasha arega se bitekereza ngenye n'ibingibi n'abandi bagenda batanga ibitekerezo ariko hari umuntu uziporo Kagame cyane wamubwiye reka nze nkubwire comment nushaka unayitangaze reka nze nkubwire rwose yambwiye iki umva uyu muvandimwe ikintu yavuze ndabasomera rwose comment ye yenda mwayumva mu kiganiro yakoranye na Barore Cleophas na Mbabazi Fiona uwiswe Kagame abaturage babazaga ibibazo na warimo nawe arimo kuvuga kandi dusanzwe babazaga ibibazo nawe ari kuvuga mwabyumvise abaturage babazaga ibibazo nawe ari kuvuga ibyo nabyo mwakiboneye kandi dusanzwe tuzi ko iyo umuturage abaza umuyobozi agomba gutega amatwi akamwumva yitonze kugira ngo abone uko asubiza ikibazo yumvise iyi ni kritike bakoze abaturage babandi biswa abaturage nubwo ari babarore babyigaruriye babazaga ibibazo undi ari kuvuga desha arakomeza icya kabiri mukanya none aha rwose ubu nta minota 5 ishize narimo kureba TVR televiziyo y'u Rwanda
mu muhango wo gutangiza umwaka w'ubucamanza w'ibihumbi makumyabiri na rimwe. Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rivuga ko Perezida wa Repubulika ari utangiza umwaka w'ubucamanza. Niba koko, umva rero niyo mpamvu mbisemo kubibasomera, niba koko Kagame Paul ariwe wavuganye n'abarorejo, ni kucya atagiye kukimihurura gutangiza umwaka w'ubucamanza, ni kucya atamanutse habuze iki ngo ajyeyo. Iki ni igihamya ndakuka ko Paul Kagame atakiriho rwose, kuko kuva mu mwaka w'2023 n'ubwa mbere Kagame abuze mu muhango wo gutangiza umwaka w'ubutabera. Mwacyumvise icyo? Ntawari uhari. Icya gatatu aracyakomeza, abacamanza bari bateraniye mu cyumba uwo muhango waberagamo, ni kuki batakomeye amashyi Perezida w'urukiko rw'ikirenga amaze kuvuga? Nawe yagaragaye none, yaramaze amezi atandatu atagaragara. Ndabibibutsa uyu kandi ndagira ngo mbibutse ko ari ufite inshingano yo kuvuga, yo gutangaza ku mwanya wa Perezida nta uwicayemo. Ubwo yagaragaye rero twizere ko atongera kubura. Abacamanza bari bateraniye mu cyumba uwo muhango waberagamo, ni kuki batakomeye amashyi Perezida w'urukiko rw'ikirenga amaze kuvuga ijambo kandi yari we mushyitsi mukuru? Umva aribaza ikibazo. Wabonaga bose bameze nk'abari mu cyunamo, kuko amaze kuvuga bashyizeho video ya Kagame. Perezida wa Kuru Supreme amaze kuvuga bashyiraho video ya Kagame. Iyo video ndabibutsa ko yamaraga umunota umwe, uyu umwe video umwe. Kandi ngo ibyo yavuze ni ibiki? Ngo ni extra bateruye mu ijambo yavuze atangiza umwaka w'ubucamanza wa 2018, kuko yabyibukaga neza yarahari wabivugaga. Yagiye no kubireba. Ijambo mwumvise bohereje n'aka video boherereje abacamanza arakavuga, ariko nako mu mwaka nibyo yavuze mu mwaka wa 2018 nibyo bagiye guterura, ndetse aratanga ikimenyetso. Kuvuga umunota umwe ntavuge mu mwaka wari wo ngo avuge mu kanwa ke ko batangije umwaka nyine w'ubucamanza wa 2021, birerekana ko Kagame atakiriho. Ikindi nuko mu mihango yose yo gutangiza umwaka w'ubutabera Kagame yajyagamo, yabaga abonye umwanya mwiza cyane wo gukangurira yo gukangisha amategeko abanyabyaha kuri we nabo ahimbira afatanyije na FPR. Nta kuntu yari kuvuga ngo areke gukomoza kuri Rusesabagina na Sankara, bikaba byongeye kwerekana rwose ku buryo budasubirwaho ko Paul Kagame yapfuye atakiriho. Abakimutegereje ndabona atazagaruka, ntawe bazongera kubona. Mwabyumvise? Hari arutundi yongeyeho, ariko mwacyumvise igitekerezo. Niba Perezida Kagame ari we wavuganye na Barorejo na Fiona, yabujijwe iki kujya kukibihura gutangiza uriya mwaka naho ngo noneho agaragare? Video y'umunota umwe bahaye abacamanza, nagira ngo mbone akanya ko kubwira abacamanza, by'umwihariko Perezida wa Kuru Supreme, undi mugabo ni uwiki Perezida? Ni wowe ufite inshingano yo gutangaza ko umwanya wa Perezida nta uwicayemo, ikimenyetso wakibonye uyu munsi, kandi ugatumira Dogiteri Yamuremye kuba Perezida w'inzibacyuho muri ya minsi 90 kugira ngo abe yakoze icyo agomba gukora. Ni wowe ubishinzwe, ikimenyetso wakibonye bakugaragaje warumaze iminsi utagaragara, ahubwo twakekaga ko wanapfuye, nawe ni nkayo yose amezi atandatu utagaragara, none wasohotse kugira ngo batekinike umwaka w'ubucamanza bijye mu buryo. Ubwo rero ibimenyetso abacamanza munyumva muri kano kanya mwabibonye, nta Perezida tugifite, Perezida yarapfuye, iyo haba aba yaje kwifatanya namwe uyu munsi. Icyo ni ikimenyetso ngira ngo simusiga cyaberetse, cyane cyane kikabyereka Perezida wa Kuru Supreme, we ufite inshingano yo gutangaza ko umwanya wa Perezida nta uwicayemo. Natabikora rero azabibazwa. Iri tekinika nk'uko mwabibonye rirakomeza induru, riratanga induru, ibinyamakuru byose bigiye kurijyamo, ibinyamakuru mpuzamahanga byatinyaga noneho mwabihaye rugari ko bishobora kubaza abantu, niba mwavuza amazina y'abantu mukavuga ko abantu batabazisanga i Kigali, ibyo binyamakuru bifite uburenganzira bwo kubabaza noneho, mwafunguye amarembo, ibyo ni byiza cyane. Mureke rero, mureke mace, mushyira agapira hasi dukine, ariko iyi nduru yo yagombye kurangira. Cyakora nagira ngo mvuge ko iri tekinika murimo ryo guhangayikisha abaturage gutya no kubarisha umutima, iri tekinika rizagira ingaruka zikomeye cyane ku bari kurikora. Bari kubikora mu nyungu zabo, bagashuka abaturage, bakarindagiza abaturage, ntabwo bizarangira gutya. Njye natangiye kubonekerwa. Natangiye kubona izi ntore zose nkuru, izi nterahamwe zose nkuru
interamwe z'ubundi bwoko niko bavuga ngo izi nkotanye nkuru sha mugiye kwisanga mu buroko nk'interahamwe kabisa mutegereze gato mugiye kwisanga kubera gufunga umutwe no gusuzugura abaturage mugiye kwisanga mu buroko mwese kivunje nkuko interahamwe byazigendekeye kandi simbabeshye kandi muzabibona muti wa muzimu ati Padiri Thomas azibona ikigari ikigari nka rusesa abagenzi byo byavuzwe ahangaha nicyo kimenyetso cy'ambere nahise mbona ko umuntu ari kuvuga atari Paul Kagame turaziranye icyo kintu tukiziranyeho ntabwo ari gutinyuka kuvuga icyo kintu ntibibaho ntimukamubeshyira ariko bikumba aho bukera n'injye utangira kuvugira Paul Kagame kuko umurambo rwose muri kuzinanga mu biziba kubera iki mvuga ibyo ngibyo hambere aha mu Bufaransa hari itegeko ryo mu gitabo cy'amategeko hana ryahanishaga umuntu wagerageje kwiyahura bakamuhanisha igihano cy'urupfu yagerageje kwiyahura noneho bamuhaye igihano cy'urupfu ubwo urumva bataraga basubije icyifuzo cye ntagiye ntagaragaje gushaka kujya mu Rwanda nagerageje kabiri kose Kagame ngo ansohora mu ndege ngo ni ngene ntabwo banshaka mu Rwanda none ati urisanga i Kigali bako icyo gihano ndakemeye rwose icyo gihano ndakemeye ariko nagira ngo umworohereze njyewe ntabwo nkeneye ko anyoherereza jet privé kugira ngo ntahe nakwizana nkanirira nitike rwose cyakora hari deal nshaka kumuha niba Paul Kagame ukiriho ukabutari umurambo nkuko mbivuga kuko mbifitiye amakuru atariho umukungu ukabukiriho muri iyi minsi munana ukurikiyeho nubwo watinye kujya mu bacamanza reka tujye kwabitinya nanone jya kuri stade Nyamirambo kiri kintu rema uje kuri stade Nyamirambo cyangwa hariya kuri stade Amahoro hure n'abantu bakubone ubundi uvuge uti uyu nguyu Padiri Thomas na manucaze bya bikwazo byose nari narashyizeho mbikuyeho bya bindi byo kumubuza kuza ariko hari abantu bataremera ko ngiye nabujijwe kutaha mu Rwanda twa dutora gumigura mayugi twibirirwa tuvuga dore ngiye yibarwa ndayifite sizi misomeka ariko mwese mushobora kwireberwa yisinge mukareba n'ikivuga ngiye ibuze indege zose kubaza mfata ngo ntayi wacu mu Rwanda ihise ninge wayanditse ejo ndi hari umunyamakuru wo kuri Vox of Africa wayitambukije neza barangije nduri ravuga ngo ntibigomba kugaragara ngiye noneho rero niba Kagame ashaka ko ntaha ntirirwe yihangayikisha rwose ntabwo akeneye kujya muri terrorisme international ngiyo yakoreye rusesa bagina kujya kumwiba muri jet privé bakamwiba bakamujyana i Kigali nabyo biteye isoni ko umukuru w'igihugu ajya hagaragara ngo twarabeshye twageze bya ntabwo Kagame yabivuga biriya muri aba petit joueur mwe mwategurira iriya cinema Kagame ntashobora kuvuga ibintu nka biri akemera icya ko bagiye kwiba umuntu bamubeshye bageze gute nase kubeshya si icya erega kira cyane ni terrorisme international kiraza no kubageraho ingaruka murabireba mwagatsiko kira cyaha kiraza kubageraho ingaruka doraho nibereye bira murabivamo mute noneho mucuze umuntu mucuze filime noneho muranabyiyemereye kumugaragara ko mwagiye kubeshya abantu umuntu akisanga i Kigali erega nibi wacu amategeko adakurikizwa mu bindi bihugu arakurikizwa amategeko mu kirere ariho arakurikizwa ntabwo ugenda ngo ufate indege ushyiremo abantu ubajyane iyo ubonye ngo wafashe abantu amategeko y'u Rwanda agarukira kuri teritwari y'u Rwanda ntabwo amategeko y'u Rwanda agera i Dubai ntabwo wasohoka mu gihugu cyangwa ugiye kwiba abantu za Dubai ngo ugiye kubiba hehe ngo uvuge ngo uri gukurikiza amategeko arabagonga urukuta rw'amategeko mpuzamahanga arabagonga mureke murareba none rero noneho muvuye Dubai mugeze mu Bufaransa ngo mugiye kwiba Padiri Thomas ngewe ntabwo nkeneye ko munyiba ntabwo mubikeneye rwose ngewe ndizana jya kumugaragaro abaturage bakubone kuriho nanjye nkubone kuriho umbwire uti bya mabaruwa yose ndayasibye nyakuye fata indege wiyizire ni hashira iminsi umunani ngewe Padiri Thomas ndarasesekara ikanombe Kagame niba ukibaho niba ukinyumva nabo bantu bawe muzavuge tuwa muntu ni ikigwari cy'ikibwa turabibonye ndabyiyemeje ibyo ngibyo jya ku kibuga uhure n'abaturage ubisubire muti wa mupadiri ya mabaruwa nari naramushyireho ngo ntaze aya mabaruwa arakora bankuye mu ndege na Nadina rwose turumirwa na Venant amabaruwa arakora igihugu abari igihugu ibyo byose simbi hinyura vuga ati ngwino ntabukeneye rero kwirirwa utanga amafaranga wohereza utwo dutoragura amayugi ngo tuze kunshaka nzizana bivugire ku mugaragaro ejo mu gitondo utangire umva iminsi umwe ibiri itatu intani taratiri ngumuna niba ntaratega indege ishoye uzavuge tuba muntu n'ikigwari cy'ikibwa nibyo dore ndabivugira imbere ya rubanda Kagame warapfuye Kagame yari ipfiriye hariya hari ahubwo inkotanyi zitumva zifunze umutwe zitazi ko ziri gushyira igihugu mu kaga zikorera ibyo zishatse gusa ni ibyo ngibyo iri tekinika rizagira ingaruka zikomeye izi nkotanyi zisanga muri gereza nk'intera hamwe zose urecyo uzareba
uriya munyamakuru witwa Barore we namuvugaho iki se namuvugaho iki niwe bari gukoresha mu itekinika ari muri residence surveye na fiyo nabibereye aho ngaho mu nzu yabo sinzi cyo bari gukoramo baramukoresha muri biri icyo mbona nuko ari mu kaga kubera kwa zirira tekinika simpamya ko bazamuha ubuzima ngo kuko ashobora gutanga ubuhamya we ndakavuga uko byagendaga simpamya ko bazabumuha ariko nange ndongeraho ko niyo ubutegetsi bwahinduka ibyo ari gukora n'ibyaha ariko byo kuyobya abaturage gutya akabihagararamo niyo babimuhagarikamo ku ngufu azagomba gusobanura byanze bikunze Barore uzagomba gusobanura igumira aho ngaho na fiyo na wawe ariko muzagomba kubisobanura buse iri tekinika abanyarwanda kazi mwege murabona amaherezo ari buba yahe iyi nduru ahubwo nibwo yatangira induru nibwo yatangira iyi nduru turayikizwa n'iki induru irahagarara gute hari ikintu ndi kubona mu byukuri Paul Kagame yarapfuye byararangiye abakimutegereje nk'ukuri ya muvandimwe uri mu Rwanda umuzu umenyereye kandi ufite amakuru yabivugaga nawe abakimutegereje muzisanga mumeze nka cyakirondwe cyumiye ku ruhu inka yarariwe kera Kagame yabaho yari kujya kumwe n'abacamanza nta wabonetse aka video kagace abacamanza bazi ubwenge president wa kuru supreme azi ubwenge azi biri gukorwa yabibonye noneho nundi yakwibaza gusa abaturage tubyitwaremo gute abanyapolitiki tubyitwaremo gute icyo ni ikibazo tutasuza ikiganiro tutavuzeho ariko mbere yo kubwira abaturage icyo bakora ngira ngo mwankotanye mwe mwashyize agapira hasi ko barafinda ajya bibabwira ntimwumve icyo avuga mwashyize agapira hasi ibintu by'itekinika abanyarwanda bose ubu noneho mwajyaga muvuga ibintu mu gatekinika abanyarwanda ce bakicecece ariko ubu murabona ko ibintu byahindutse noneho ibintu byahindutse abanyarwanda bacanye ku maso bose ntabwo ari ngewe nyine gicanye ku maso muratekinika tubibone dukora analyse imbuga zibyasase babakomera n'amafirimba ari kugurwa babakomera bavugiriza induru mwashyize agapira hasi tukaganira tukavugana igihugu cyacu kiri mu kaga nta mutegetsi iki gifite president Paul Kagame twese yaradukandamije twese namwe murimo mwantoremo none nyagasana aramutwaye kugira ngo turuhuke kugira ngo abanyarwanda baruhuke bakira marira ya kizito bakira barira ya rwigara bakira marira ya gasakure ashobora kuba yarazize ko yamenye ko Paul Kagame ubuzima bwa mugoye bakira marira tumaze mu minsi ariko birasaba ko mushyira agapira hasi mugatuza tukavugana tukumvikana urwanda n'urwacu twese ntabwo ari mwe mukunza urwanda cyane kurusha abandi bose ntabwo ari byo mushyira agapira hasi tukumvikana niba bibana ni cyakora iri tekinika ribirya nyuma ntimwongere kuduha amatekinika iri ngiri twababwiye ko ni irya nyuma niba mukomeje mwebwe kwishyira mu matekinika buse muri kubwira nde noneho n'umubwira opinion international ibinyamakuru mpuzamahanga byatangiye kutubaza kandi byari bifite ubwoba ariko mwabihaye uburenganzira none se muratuvuga byo bituvuge bitatubajije byatangiye kutubaza buretse gatoya za BBC za RF mutegereze muraza kubyumva uko bari bubivuge batangiye kutubaza ari mwebwe mubahaye ubundi batinyatinyaga none mwabahaye uburyo ubwo mudashaka kurambika agapira hasi rero niba mubyanze mufite icyumweru kimwe gusa iminsi umunani yo kwerekana ko amatekinika mwayahagaritse muduhagare tuvugana ariko se nimwebwe mwenyine Rwanda harya muduhamagare tuvugane iki tuvugane ukuntu icyo gihugu cyayoborwa nyuma ya Kagame kuko Kagame ntagihari tuvugane uko hajyaho guverinoma y'inziba cyuho ihuriweho na opposition nta n'ikindi abantu bagomba kuganira muri iki gihe turaganira ibiki se bindi guverinoma y'inziba cyuho yatuza abanyarwanda igacyura impunzi ikiga ikibazo cy'abagororwa cy'imfungwa za politiki igakuramo ibikwazo byose biri mu mategeko no mu itegeko nshinga bibuza abawupuza nabo kuba bagira uruhare muri politiki ikazana umutekano mu bihugu duturanye biri mu ntambara byadufungiye imipaka bitwanga urunuka kubera makosa n'ibyaha bya Paul Kagame na gatsiko ke ibyo bintu mu mezi 24 tukaba turangije kubishyira mu buryo abashinga amashyaka bakayashinga abanyarwanda bakongera bakisanzura bakagira ubwisanzure ubundi amatora akazababa nibyo tugomba kugana niba atari ibyo mwigendere niba atari ibyo tuzababwira ikindi tugomba gukora nikize kindi ko abaturage ubu ngubu niba mukomeje gufunga umutwe abaturage nibitegure rwa yampinduramo itegekere tumaze imizi mu rugendo igihe cyayo kirageze banyarwanda kazi mu nyuma igihe kirageze cy'impinduramo itegekere turayikora turi kumwe na zirankutanye cyangwa zidahari ariko impinduramo itegekere igihe cyayo kirageze abo mu mahanga abiburaya aziya oseyaniya nimupange neza mupange muhagurukane za ambasade z'u Rwanda aho ziri zose tuzifunge ntacyo zimaze tuzifunge imwe muri bihugu by'Iburayi bya Amerika ambasade zose tuzifunge ntabwo ambasade zihagarariye umurambo ntabwo tubyemera ibyo ngivyo ambasade ntabwo zigihagarariye abanyarwanda zirahagararira agatsiko
ariko Evode yagiye ingingo yongera tubwire uko hagatsiko gateye gusa ndikabigaragaje agatsiko kamabandi yitwaje intwaro none gatangiye kujya kwiba abantu I Dubai mu ndege icyo Evode yavuze kitari kuri ni bari bamenyereye gukidapinga abantu mu gihugu bakaburirwa irengero bakicwa bakanigwa n'amashuka bakagira none bateye intambwe yo kujya Dubai kwiba abantu ariko rusaza abagena barabahagama abasore rusaza abagena barabahagama ambasade zose tugomba kuzifunga abanyumva nyigaragambyo kabuhariwe ambasade z'u Rwanda aho ziri igeze igihagarariye umurambo wa Paul Kagame tugomba kuzifunga cyo gikorwa kirahagije kizabwira amahanga ibyo twatangiye abo mu gihugu mwebwe mwitonde ako gatsiko kigasana kwiteguye kumena maraso ariko suitera bwoba kuko nubundi akaga muri musigakeya kubafungiraho amasoko barangiza bakayatwika kubambura ibyanyu kuba kubita nijoro kubica ubundi se ni iki kindi mutinya kiruta icyo mwabunye icyakora niba mustaka mu buryo bwa strategy Kagame ntimuje kumushaka ikigari ntawo hari yarapfuye ni mwirebere abo ngabo babakandamije iwanyu mwange amabwiriza yose adasobanutse babashyiraho amabwiriza ari mwakarengane mwigumira iwanyu ubundi muncungira abantu bitwa mutwara sibo na za ntore ze cyangwa ntoragura mayugi yo ku ruhembe rw'iburyo n'urw'ibumoso muncungire mudugudu na mutekano muncungire gitifu wa kagari na sedowe muncungire gitifu w'umurenge mugarukira abagabo mubafate mumaze murebe ku bintu bidatungana sinzi uko muri bugeze cyangwa nimwice nimumena amaraso mubafate mubanetaralize maze murebe ko bwa butegetsi bwanangutse bwo hejuru bubageraho nabo babuhageza nibo babakandamiza ntago ari ingabo z'igihugu zibakandamiza ntago ari polisi bakandamiza nabo ngabo mbabwiye niyo nkingi ya mwamba ya buriya butegetsi buyobowe n'umurambo hejuru nubwo nabo ndabisubira mutwara sibo n'intoreze yo ku ruhembe rw'iburyo n'urw'ibumoso ni mudugudu na mutekano ni gitifu wa kagari na sedowe ni gitifu w'umurenge ngabo aba bashize mu kagozi naho Kagame we ntimumubeshyere byararangiye abo ngabo nimubacakira mukabakosora revolution ya revolution atari za zindi twabwiwe impinduramitegekere iraza kandi ibereye abaturage bose nta vangura ry'amakuru muri ibyo ngibyo uyu murambo uratuyobora twese bari kutubwira ngo tuyobore twese gukandamizwa turakandamizwa twese babandi bo kuri barinyahe baratubwiye ati baradusenyera twese ntago batuvangura ibyamoko byararangiye byamoko byarashize hututsi ikibazo mukibagirwe nta kibazo gihari leta izaza izana bikemura Burundi bishyire mu mategeko ibishyire muri demokarasi abanyarwanda babane batuje mu mahoro Abanyarwanda kazi mu nyumva igihe kirageze cyo kugira icyo abantu bakora ngo bibuhuze ariko ubutegetsi bw'umurambo ntizo zayoborwa n'agatsiko kitwara nk'amabandi yitwaje intwa none n'umukuru wako napa dukomeze tuyoborwe n'umurambo ameza ashize ari atandatu ariko z'abanyarwanda twarwaye mu mutwe bimeze gute abanyapolitiki nawe muri societe civile bagaragara nk'abari muri opposition hari ikintu twakora muri iki gihe ikintu twakora ni ugushyira hamwe tukarenga utunyungu two dusanzwe twadutanyaga tutari n'inyungu ikibazo kirahari igihugu kiri mu kaga igihugu kiri mu kaga kiyobowe n'umurambo ni tekinika kabuhariwe banyarwanda kazi mu nyumva cyane cyane abanyapolitiki n'abo muri societe civile bagaragara nka opposition n'abo bashyigikiye uretse abandi bavangavanga bambara impu utamenye ibyo bari abo n'akazi kabo nibakora umurimo wabo igihe kirageze cyo gushyira hamwe tukarenga ibidutanya gushyira hamwe si ngombwa ko twinjira mu ishyaka rimwe si ngombwa ko tujya ariko igitekerezo kirahari kiduhuje ni uko igihugu cyacu kiri mu kaga kikaba kiyobowe n'abantu birirwa batekinika gusa mu nyungu zabo bwite abaturage baracibwa imisoro buri munsi abaturage bitwaje ko hitwajwe coronavirus bari mu kaga gakomeye inzara irenda kubamara natwe turaho ngo shyira hamwe ntabaza amahanga mu yabwiye ko dufite ikibazo tuyobowe n'umurambo ariko birahagije ibyo tuyobowe n'umurambo nibikomera no gusaba nations unies niko zishyira u Rwanda sous-titre nka mbere y'ubwigenge sous-titre kubera iki abantu bari barafashe igihugu karagatsiko kikananiwe kuyobora igihugu n'induru gusa igihugu cyananiye inkotanyi kukiyobora ingibi biragaragara none ziri kutubura ngo tuyoborwe n'umurambo zabuze n'umuntu wasimbura uwo muntu ngo bigire inzira nigeze kubwira nti ahise yabuze n'umusirikare uzi ubwenge nibura ngo tubwire ko ikibazo yagikemuye nibura yifatira ubutegetsi dore ko atagomba no kurwana na Kagame adahari yarabuze nawe ngo nibura bari we tuganira ubu turaganira nande umurambo turaganira nande n'amashusho atekinitse turaganira na filime se niba byabananiye gukurikiza amategeko ngo mubwire dogiteri yamuremye ngo afate ubutegetsi iminsi 90 nk'uko amategeko abiteganya ntihagire ni mukuri iyo kudeta yanyu mwiteguye ko turi buganire naho ubundi namwe byabagora ni mukuri iyo kudeta nibura tubone umuntu tuganira ubuze turabigeza gutura komeza tuganire n'umurambo se wa Paul Kagame
igihugu cyabananiye kukiyobora kandi kubera ko cyabananiye mukaba mudashaka no gushaka igisubizo nkotanye inkuru ejo bundi mwese muri isanga muri gereza nk'intera hamuduraho nibereye hakenewe guverinoma y'inzi bacyuho hakenewe guverinoma y'inzi bacyuho ihuriweho na opposition ikiga ibibazo byose bibangamiye abanyarwanda kuko cyuho ni kinini cyane kiri mu gihugu icyuho kimaze amezi atandatu umuntu adahari yarapfuye abandi baraho gusa bari kutubeshya batubeshya icyuho gihari ni kinini abakozi badahembwa ni bangahe abakozi ntibagihembwa ejo bundi bazamuriye abasirikare barishima babazamurira ariko muzare ko amafaranga muzayabona aravahe Kagame banza utwe yarafite arano dupfanye cyangwa se yaturishye mu bitaro baturishye mu bitaro hariya bamaranye umurambo amezi atanu cyo guke isanduku y'igihugu irimo ubusa niyo mpamvu bari kugenda bambura abaturage 10-15 ngo wambaye nanjye vuga ngo gahoma munwa agapfuka munwa nabe ngo akambaye ute kugenda bambura abaturage nta amafaranga ari mu gihugu barayikura hize igihugu gikeneye ubutegetsi ariko ubutegetsi dushaka ubu ngubu nta bundi biranagaragara guverinoma y'inzi bacyuho tuyinjiremo twese twicare dukemura ikibazo cy'impunzi dukemura ikibazo cy'imfungwa dukemura ikibazo cy'umutekano muke duterwa nuko amahanga twayabaniye n'ababo duturanye cyane cyane dukemura ikibazo cy'amategeko yaradoze nk'ikoti badodeye Paul Kagame ibyo bibazo tubikemure maze mureke igihugu cy'u Rwanda kitagira ku mahoro atuje abanyarwanda bagatuza induri gashira ibyo nabaganirizagaho abanyarwanda kazi abari bamfite impungenge hari abagiye bandika nyine babandi bo kuri YouTube bati Padiri bamufashe bamujyanye ntaho njyanye wese ntaho umfata aramfata zaramfata anjyana he ntaho ndi mutaraga ntabwo ndi kwivuga ngo ndi kinani cyane abagome n'abagambanye ariko ndahari ndacyo mbaye ndahari ubu ngubu dore mbaganije ni mu nzira mu kanya reka nifatira indege baze kundebera Dubai ntacyo bitwaye ariko ntabwo babikeneye ibyo ngibyo nzizana nibafungura ikirere bareye ko ntizana ngewe nibafungura ikirere ntacyo mbaye ndahari icyo nababwira gusa nabizeza amakuru yerekeye urupfu rwa Kagame nayahagazeho niba narasaze birashoboka nkuko bari kubivuga Kagame nagaragara imbere y'abaturage n'icyo yatorewe ntabwo yagaragaye kuba umwami wa social media n'amafilimi niba anezererwe no gukina filimi najye Hollywood ajye kuba umwami na president Hollywood agirirwa kina amafilimi iri ya ruguru ntacyo bitwaye wenda yahembwa na menshi kurusha dore kukunda amafaranga kubi ariko igihugu nakire kure umurambo we nukire kure ariko ikibazo nyine aho ngaho ndashyika mu mutima bikambabaza buri nka famiye ye ibona bari kugaraguza umurambo agati hariya bawushyira hano bawujyana mu mafilimi yuyumva bimeze gute koko buri ura mugore first lady wacu we arabona ibintu atagomba gufata ijambo agakiranura abanyarwanda rega niwe mukuru nsigaranye niwe nemera ubu ngubu abandi bose ko babaye biduma se ministre w'intebe kiduma perezida wa yamuremye uwo ngo tuvuga ngo niwe perezida w'inzi bacyo kiduma mukabarisa ikiduma perezida kuri supreme ubu nibwo yavuze ijambo barangije bamwongera ijambo ry'umurambo ry'umunota umwe arabyemera ariko wenda nta kundi yabigenza ariko yari yamaze imyaka 6 ikiduma hasigaye Jeannette wenda uvuze ijambo twabyumva ariko babwire barambike umurambo w'umugabo wawe hasi kandi ubitangaze bamushyingure kinyabupfura mu cyubahiro bamushyingure niba mara kumushyingura ubu nyine abanyarwanda batekereze uko ubutegetsi bwakomeza niba yarapfuye ntabwo ajyana n'igihugu yego rero natubwiye ko atarabaho u Rwanda rutariho ariko ubwo agiye ntabwo u Rwanda rujyana nawe ntabwo nta bushobozi agifite bwo kubivuga umva rero mbabwira abanyarwanda kazi turi kumwe agatsiko gafite uburenganzira bwo gutekinika ibyo gashaka icyo nzi neza nuko nta bubasha bwo kuzura uwapfuye gafite barabihisha none babihishejo bundi ariko mu bantegerereze umunsi umwe umurambo se bazawugumana amezi angahe umunsi umwe bazavuga bati dore perezida arapfuye cyangwa ararwaye cyangwa akoze agisida bazabidutangariza murambo se urawuhisha urawuhishwa kuboreraho ngira ngo ubatangiye kubara ubwo bakuye Burayi aho bashoboraga kuwushyira muri konjerateri ugatinda ibyo ari byo byose mu minsi mikeya barabitangaza ndabibategura mu minsi mikeya barabitangaza ariko urebe induru igombye kuba ibintu ni bibiri niba dutangariza ko Kagame yapfuye ashingurwe kuko turabizi neza amakuru turayafite cyangwa se bamushyira ahagaragara ajye kuri stade abonane n'abaturage asura abaturage adukize utu video tw'umunota umwe two mu myaka yashize bagenda bakata tw'abatekinisiye n'abajura se ndi kuvuga nabi koko banyarwanda kazi mumva nimungirire icyizere maze murebe uba bashuka ngo yazutse rekeshe indirimbo zuzuka turazizi wazutse ni Yesu Kristo turamuririmbira turabyemera nawe niba yazutse uretse kugiye kizuka bene ubwo buryo kitatangira kuri Paul Kagame hari impamvu nyinshi zitatuma ariwe bitangiriraho ntabwo yazutse rero
niba yaranazutse ni mu bundi buzima aho bo singerayo nivye najya gasani na Kizito bari kuganira hiryo ngiyo nta kibazo Kizito aramuducungiye ngo atagaruka hano da ariko jari yateye ubanze ari yagarutse abavuga ngo padiri igira ntabwo padiri atinya abazimu ndu musasaridoti ntabwo atinya abazimu n'amashitani uko bigenda ibyo ngibyo ntabwo rero erega ntimugakangishe ngo tuzamwica umuhungu warangije kumva ko hakurya imva hari ubugingo muratigihe warangije kumva akabyinjiza mu mutima akabyinjiza mu mutwe ko hakurya imva hari ubugingo mushaka ibindi bikangisho cyakora igikangisho mu mwankangisha nka kemera nuko bona nyina abanyarwanda bamerewe na gukomeza kugira abanyarwanda nabyo birankanga pe kubona abanyarwanda bahangayitse abanyarwanda bakubitwa abanyarwanda bicwa abanyarwanda bamburwa ibya birampangayikisha pe ibyo byo binkoraho mu mutima Nabuga ngo tuzakwica. Ubuzana kuzabaho imyaka ingahe? Ariko nta nububasha munamfite. Ubwahe ntago muzanye. Naje kabiri kose nizanye mu Rwanda. Ko mutanyica icyo gihe. Mwaracyererewe. Ntacyo nzaba. Mfite ubutumwa nange. Mfite ubutumwa bwo kuba hafa abanyarwanda. Inkiyi nkuru ninde wagomba kwivuga ko? Inkuru yo kuyoborwa n'umurambo ninde muhanuzi ndo wagomba kwivuga ko mbona ari cyo nari naratumwa hari. Ndayivuze rero murayimenye. Abagomba gukora icyo bagomba gukora bagikore. Abanyapolitiki bo hanze roni igomba kudutabara. Ikadukiza kuyoborwa n'umurambo yongera ifata igihugu wende cyobore igishyire ku sutiteri nta gundi byagenda ariko idukize kare agatsiko kana niwe kuyobora ariko kakaba kadashaka kurekura kakaba kagundira kadashaka kuyobora kana niwe no kwishyira kwitoramo umutegetsi wenda ngo batemewe n'amategeko ariko kamushyireho reka sinkomeza kubarambira abanyarwanda kazimba bashimiye ko munteza amatwi muri kano kanya mbabwira ko inkuru ndayizi neza Paul Kagame byararangiye yarapfuye aka gatsiko ni karambika gapira hasi twumvikane tuganire niba katabikoze banyarwanda kazara bari mu gihugu no hanze muhaguruke revolution y'umurambo rwose yo kuyoborwa n'umurambo ni ngombwa cyane bise tusabyemera kugeza ryari igihugu se kibayeho gite haraje ngo nagarutse ngo ndahari ngo baravuze ngo none se umaze iki meza 6 wari warataye akazi yo bagukondanya yugiye muri buroko bakagucira urubanza rurengeje meza 6 biba byikurangiriye hari uburenganzira wambura Yuvuye mu rugo rwa ukamera amezi 6 utarugarutsemo bagucira urubanza ko utazarugarukamo umuntu yataye igihugu amezi 6 ararenze none ngo nta kibazo ngo agarutse se hehe mwitekinika no muri filime ya Hollywood cyakora ashobora gukira neza ho gatoya bazamujyane Hollywood ajya kinanya niko twabivuze reka mbasezereho bavandimwe nikomereza urugendo ndimo ejo tuzabiganiriza ibindi binyamakuru no mu gifaransa no mu cyongereza bamenye ibyi wacu bamenye uko bimeze ko urwanda rwagende rwagushije cyane rukaruyobwe n'umurambo nabahagarariye uwo murambo nababandi wanomye harabona atangiye kumva batangiye kuzamura akajwi gatoya ngo nubwo banomwe n'umurambo ariko ngo bamenye ko nabo bariho nizere ko byagarukiye aho reka tubibwire amahanga bimenye reka tubibwire ibinyamakuru byose bibimenye ariko kiruta ibindi abanyarwanda ni mubimenye mumenye ko ariko se mu Rwanda biragoye kubona ko nta butegetsi buriho abaturage barabibonye niyo mpamvu mbabwira ngo nimuhaguruke kandi muhaguruke mu kinyabupfura muhaguruke mu bwenge bwinshi ntimushyira amagara yanyu mu kaga kandi nta mpamvu mwigumira iwanyu mu mudugudu no kugera mu murenge nibyo Kagame nawe aho ari turahazi ubwo tuzareba uko bizagenda ngaho rero murara haryana Imana ibahe umugisha abangaba bananiwe kuyobora igihugu niba banyumva kandi ndatekereza ko banyumva mushyira agapira hasi iki ni icyumweru kiza cyane iki cyumweru kije nyuma y'iyi filime y'urukoza soni mwakoze mushyira ubwenge kugihe muduhamagare twicare murebe ko mu minsi 15 igihugu kitaba ari sawa sawa ibyemezo byafashwe naho rero niba mushaka induru mukomeze muyivuze bihehe nikunda induru wenda muri za bihehe nta wamenya ariko abanyarwanda bo barahangayitse abanyarwanda barifuza ko induru irangira barifuza gushyira umutima mu gitereko reka mfukame nange mbasengere ariko guceceka byo kuyoborwa n'umurambo byo sindimo nzakomeza mbisakuze kugeza igihe tuzakirira iryo shyano ryaguye ku gihugu cyacu cyo kuyoborwa n'umurambo nta bindi gaho rero murara haryana Imana ibaho umugisha ndabakunda cyane mwese kandi dukomeze dusengera u Rwanda turusabira amahoro akizito mutagatifu atwibuka diririmbire nyagasa namubwira ati erekeza amaso ku Rwanda ubaha amahoro ntibikomeze gusakuza ku isi yose ko bazi kwicana gusa ko bazi kuvuza induru no gutekinika gusa nyabune uvuge ko abanyarwanda bazi no gukundana bongere bubaka igihugu gishobora gukundana bakakibanamo mu mahoro ejo nejo bundi abana bacu bakazaza batibuka ibintu twabayemo byo kuyoborwa n'imirambo by'itekinika byo kwicana byarenze urugero ibitu bisigye inyuma yacu Imana ibahe umugisha muramuke rakoze cyane